Ikinamico. Mwiriwe yemwe abahano, yemwe abahano, mwiriweho. Mbese wiriwe? Mwiriweho. Takata nashuhuje mburunyikiriza. Mwari muhuze? Twari duhuze. Wereze Nyakwe. Muri hamwiriweho? Mwiriwe. Yego. Amakuru y'iki minsi ko tudaherukanye? Yewe, amakuru ni meza. Komera. Maze rero muri hano nayo gusa naho ndagiye gutera imfizi. Yego. Hari amagambo nagushakiraga. Araba ari mahire. Ni mahire uretse ko muri minsi nagize ibizazane. Hanike kabazangiza ikabura izuba. Wahora n'icyo kwa rwa twese. Yewe. Ayo byago bintabura ibindi. Naciye n'agatoki kanye ngira ngo nzakuremo udufaranga nihera umuhinza nteturure none karatemye. Yo, uzi ko warigushije. Nashobewe ahubwo rwose niho hari udufanga wandusha wanguriza rwose. Erega burya faranga. Agafaranga ni ihembe ry'imbwa. Yewe muri hano we gitangaza. Niko se wa mugabo yakuruhije. Uko ubyifuza we nkawe urumva wakenera nkangahe? Umva ngiye nkurikije ubukene mfite amafaranga nifuza sinayabona. Ariko mboneye byibuze nk'2000 wabungana rukazabwonda wambyaye. Kandi nanjye sinzagutetereza kuko abo nkuyahaga. Yewe sinakubeshya rwose. Iyo nakubonera makeya. Gusa ntiwabumbyaye. Kandi ariko ni ko ari wowe wenyine. Ahundi amafaranga biraruhije. Wahora nijya ubizi. Kankurebere ko yewe akiranga 1000. Oh, nari mfite imbere n'inyuma. Cyangwa ntunkoreye urakoze rwose ni impamo. Oh. Ngize Imana impamo. Ndajyana ahangaha nayo rwose nayo nzi ko ari wongera akamaro. Ese ko ari yayo ko iby'amafaranga bikunda kuzamo ingorane. Sivyo ko wenyine mpara nkwizera. Urumva urebye uzayampa ryari? Umva rwose muri hano nta kibazo aho ngaho. Dore season yaratangiye. Ndabibona nawe. Uretse kuza ko nta kazuba. Naho nzagushakira vuba da. Ngende n'ubundi nsanzwe nkwizera. Kandi iyo mbonye naho nagusha nahita nyaguha rwose. Ntabwo mundi tujyana nzi ko uzabintunganya. Ese nigeze ngwemukira? Nanjye hari imyenda mfite nshaka kwikuraho nyine nuko mbaye nkubabaye nyine kuko nawe ufite ibyihutirwa. Humura rwose ibyo byose kuko kwezi turimo ntigushira ntaguhaye. Nimpamo. Urakoze rwose. Ahasigaye reka njye gushaka umuhinzi naho usigaye mu dukaha twawe. Ngaho gerageza. Rwose urakoze rwose ndagushimiye nimpamo. Ugize neza nawe. Ngaho rwose wirirwe nimpamo nzagushimira. Amafaranga ndabonye reka nyarukira mu kabari maze mbaze muhe agacupa kamwe. Sakene zabyara ikindi. Agengo. Ebisisiranye bankingira. Mwiriwe nyababiri we. Kamera rusisibiranye we. Amakuru yawe. Amakuru ni meza. Ese kuganya inzazira ntabaguherekeza ra? Yewe oya ni impamo da. Reka nta kajyamo. Kandi kuko ari wowe imifuka iruzuye. Oh rwose. Ergo nyababiri we rwose nawe urashaka. Urambwe nkaguherekeza ko nabwiriwe ra. Ni impamo yahigaga yijanja. Hanyuma iyo ntambwe yawe iri kubusa. Rwose natenga ibyo ni impamo yego. Igendere nahejo kuko ngukeneye cyane. Hey, ndagukeneye rwose ejo nzakuzinduka. Tuzaba tubonana ubwo nahejo. Nakubwire ngo ufite amagambo kandi andi ankomereye cyane rwose. Ngaho. Komera ye. Nanjye ndihuse. Yego. Ahire kuronka. Ndaronka se, ndabizi ugira ngo, ariko rero nuko. Amahinga data. Se bari abantu kubatenduka barabona babonye urwagwa ruryoshera. Kanjye kurebara. Ese sha jye wambanje ko nanjye mfite ayanjye. Mwakiriwe mukagira imana. Mpereza ranumva urwagwa. Ubundi nakwimaga ngo mpende. Urumva ukuntu rumeze? Aho mbikenge. Mbega urwagwa, ni urwagwa ra? Kanumve. Ni urwagwa. Yewe sha, yewe wowe upima. Ndakwitaba. Mpereza amacupa atatu aho ngaho. Atatu. N'abariya bagabo ubaha abiri. Bariya? Rwanda abiri. Ndasakiwe uyu munsi. Natwe ntutwibagirwe. Babaha rimwe namwe. Ese gihe wampaye ra? Ndasakiwe tu. Uwo yari uwayihishije. Nuko nuko. Oya we sinjya amenya aho nywera. Mukungu yari uwayihishije jyana. Nyakire rata. Usomereho. Nuko Ahubwo nuko. uze twicarane. Uyu munsi ahubwo, uyu munsi Wandicarana ndaryiriza. n'umugabo. Ndaryiriza. No dusanzwe dusangira cyane. Koherereza nta kibazo. Oya, sirama hese kandi. Uyu munsi ndaryiriza. Wanyibutse ko nanjye najya nkwibuka rwose. Ariko rero wowe ntabwo ujya ukunda gusengera, niyo wabonye sinzi ahantu ujya wowe. Ariko rwose wamugore ejo sinagushatse nkakubura. Wampuriye he? Ejo sinaguhize mu bubari bwose bw'inaha nkakubura. Ejo Ejo ntabwo wanshatse nari ndaha. Umugabo natanga ni karamuheto. Koko? N'impamo y'Imana. Yaragushatse koko. Yarashatse? Ntabwo akubesha. Basi ngaho nibaguhe rimwe. Nuko Uramukoreye ahubwo buriya. Yewe wowe upima. Ndakumva. Ufite urwagwa rungana iki? Ruracyari ariko yewe. Uramenye. Urusigaye rwose n'urwanjye. N'urwanjye do. Ntureba? Dusengera. Dore iyi note ntivunje. Umugabo aje kundi. Inote ntivunje ni wowe uri buyivunje uramenye. Uravunguraho na rimwe tukavumbara. Yose nayanjye. Arindwi. Yewe mumpere ongera umpere uriya macupa abiri di. Uriya wo hirya. Natwe butuzanira ndane. Tugiye gukamara. Mwakire. Murakoze. Oya nanjye amafaranga nanjye yashize. Rwashizemo rwose. Semwe ntimusomaho. Amacupa nasigaye nayanjye. Mpereza. Hanyuma muzane n'utundi tune. Hanyuma uze mpite nkwishyura. Uriya mugabo yatomboye. Ndashaka nta mpeya wampaye. Mwebwe cyamubona amafaranga. Ariko rusisibira. Aho munywera. Rusisibira. Ubundi kutajya gusengera bigeze aha ngaha mu macupa angana kuriya ukajya gusengera atanu atanu. Ndasengera. Uyu munsi rwose turahaga. Turahaga pe. Ndasengera uretse mwebwe. Uretse mwebwe iyo mwabonye amafaranga umuntu atamenya aho munywera. Aba ntabwo dukunda kuyatsimbararaho natwe. Ngwino se nkwishyura amafaranga yawe. Muragiye mbese? Urimo nkwishyura amafaranga ndumva. Byo kumwishyura. Yakoze rwose. Ntabwo rumaze no kugera. Niba twongeraga tukabona kandi ejo kameze nk'aka ngaka. Ndabagarurira angahe? Babonye. Irarutano. Iratashye iratashye. Wagukoze n'impamo. Ayo urusibira zapfa. Urusibira ntabwo zapfa, yewe urusibira ntacyo zaba. Zapfa rwashi. Urusibira ruriya musheza ahubwo n'ibiribwa amafaranga ye nzamukarabye yewe urusibiranya tahavube tu. Rubirata! Rubirata ukabere ku mutwe Rubirata iyi nzu Rubirata iyi nzu ni iyanjye ikagira yawe wakingiye ubwanjye yewe urusibiranya. Icyo gihugu cy'inzu mba ndi mwenyine Rubirata rudakingura inzu urugi ndarumena. N'abajura nzumva bakinguye. Urugi ndarumena Rubirata. Nawe se uri buri joro ninde wasinze ni we, ninde urara ugenda ijoro ni we, ninde urara utukana ni we. Bagenzi banjye we. Rubirata. Nijoro ryanga rwose. Rubirata abandi bagabo nicyo gihe bazira koko. Wowe Rubirata ubwo wanjye nagushatse ingurira. Injira. Nakubanye uri he? Yuko. Barakubanye uri Rubirata. Ariko mwakabyara mwe rwose ubu ndaza kugirana. Iryo tara ngo uryashije ritari riteretse ku meza. Uretse umugore w'umunyarwanda wowe gushyira ibintu mu nzira itara. Ubisindiye ritari ahagaragara. Mu nzira wayishyize ishyira kure iri hariya. Yewe, ubusinzi bwawe burandambiye rwose. Ubu koko turarara mu kizima ko nta n'ikibiriti ufite. Ni wowe wa mugore wasize. Yewe, nta na peteroli nibura ngo ucane akatadobo. Kubwiye kandi iyo ureba ndabona wowe wasize wowe. Muyinywera se ngo uzibuke nibura kugura ka peteroli. Ndabaze nayangiye nanjye nzanywera amafaranga yanjye yagwere amafaranga yanjye. Bagenzi banjye we nararushye koko. Nzanywera y'amafaranga yanjye zapfa waje. Ntabwo numva ukuntu nzagera nararushye. Ninjye waje kuruhira hano koko. Wowe urubirata wowe washatse wowe umenye ko ufite umugabo mwiza. Ntabwo kujya gucurama ku buriri dore ndinaniwe. Abukayira ave. Mbana mbari baniriwe nduhira. Ndebe ko naruhuka niwo nkundi. Wewe bubu reyereye kwiryamira. Yemwe bahano mwaramutse. Mwaramutse. Mwaramutseho neza. Mwaramutse. Komera waramutse Rumina. Waramutse nyabaje. Waramutseho neza. Waramutse neza. Ni amahoro se? Nyoya ni amahoro rwose. Nuko nagira ngo ntasanga mwagiye guhinga muri ya mirima yanyu ya kure iri imageregere. Ni kuko nifuzaga bibi wawe cyane. Ni namushakaga rwose. Aha, mbega n'uyu munsi ugira ngo turanajyayo. Nabonye twabyukanye intege nke. Eko sarakanguka ko numva ari munini. Yewe ra. Yewe. Ariko yewe kanguka. Ukonjaka wiki kumeka nk'uko rwose umuntu asinzira nk'uwapfuye. Kanguka ariko. Denda mukangura kongera kwisubizaho ikiringiti. Kanguka ariko. Yewe kanguka hari ugushaka. Ariko ni ibiki uyu mugore rwose? Dore hanze hari ugushaka. Yewe kanguka dore ni munywanyi wawe Nyababiri ugushaka. Ni Nyababiri? Kandi ngo ntashobora kugenda mutabonanye. Kanguka. Mbega umutwe. Sugira ngo sina. Umutwe ye ariko izi ni inzoga harira ntibari bandutse. Narye pe. Ibi byo kujegera simbona amahito z'inzoga. Nabyaye ibishoka ngo nziveho. Waramutse Nyababi? Waramutse neza Rusisibira. Yego. Komera. Kandi yabusa n'uwaraye inkera arabaraye bikiye he. Akareka wa mwana w'umunyarwanda we. Uraceceka byaba rusara. Aho wanyuze hahuye koko. Ejo rwose sinzabona humanya agacupa. Ariko ceceka. Narekanye. Nabase ntakubwira ngo nguherekeze ukantera utwatsi. Kugira ngo se gerere uko biri bugendekere. Ntabwo nzi uko biri bugende. Umutwe rwose ndumva umeze nk'ubikoreye isi. Ni wese mwaraye mukubitanye nayo. Ceceka. Ndumva ahubwo ngo mazidodora wagira ngo wajya ngo bakaraza mu birambo njya numva. Ndabona ejo warahembutse rwose. Nyamara yewe niribaho rwose nta nayariba. Sinzi rwose uwo nari na jya nagize Imana ahubwo aho. Sinzi rwose uwo nahuye nawe ariko kugira ngo zari inzoga. Yarampanije pe. Kikubwira nti nguherekeze utereka da. Niba bo ntabwo nzi najye ko bugendekere rwose. Umufuka wawe harimo ubusa. Yewe reka nkubwire icyangenzaga kuko ngifite urugendo. Nahaze dore wanjye mpafite akanyana. Mfite akanyana rwose kakiri gati kimasa kirirwa cyurira. Koko se kandi rwose ntikarakura. Nagira ngo rwose ukuntu wabigenza ubukandagiriye. Ndumva nta kibazo. Ni rwose ukamfatiye mu minsi mike igiterane ni cyiza. Icyo gitindi cy'ikimasa nzagiteza inoti. Rwose ni ukukamfatira iminsi mike gusa igiterane ni cyiza kiriya kimasa kiriya gitindi cy'ikimasa ntikizarara. Ni ukugiteza inoti pe. Ibyo rwose genda ndabona nta kibazo kirimo. Waba umbyaye rwose wabungiriye neza. Ese ubu ntusanzwe uri umuvandimwe? Ukabona nkibonera n'agafumbire. Maze rero erega n'ubundi ifumbire y'ubudawe irakomeye ntugire ngo niba nta kandi kanyana wari ufite niba nta kandi gatungo wari ufite hano. Wa nibyo rwose. Ahubwo na wa munyezi wanjye ntirirwa azerera dore ko yanze ishuri maze azajya yihagararaho. Reka ngende ahubwo kubinyemerera ejo ndazinduka kare kare nkazanye. Sugira ngo ejo rwose nzaza kare kare mbese ni nko muri aya masaha. Ubu nta kibazo. Hasigaye wenda nimva muri icyo giterane nzakuburira rimwe ry'akabiyeri maze tukica akanyota. Maze rero reka ngende. Ubwo naheje mu gitondo nzaza kare kare. Maze wirirwe Rumina. Yewe wirirwe. Naheje mu gitondo ndarize. Yewe nsohoreza ari muhira. Yego. Yewe. Ishyura amafaranga 399 umurikira umuryango wawe cyangwa se ukorera bizinesi ukoresha amashanyarazi ya Mobisol. Ushobora kongera ibikoresho nka televiziyo, radiyo ndetse na Mobi Charger ituma usharije amatelefoni menshi icyarimwe. Nezezwa no kureba umupira w'amaguru, filime z'amaseri ukoresha amashanyarazi ya Mobisol. Hamagara 2345 ku buntu uhabwe ibisobanuro. Umurasire mwiza, ubuzima buhebuje. Yemwe bantu mwaramutse. Ye. Ye mwaramutse. Uzanyiranya na se? Komera Rusisi, biraramutseho. Waramutse? Waramutseho neza. Waramutse nyababi. Amakuru. Ni meza. Nabonye bucya. Komera. Niko ye. Ini yanya nuzikora iki ya mbere koko? Oh, ubundi rega ndaragira. Ubundi ndaragira nuko ari kiriya kimasa cyayihandiraga naho ubundi nanjye. Ishi ntabangira rurenganganizi yasatira umusare kamutesha umusomyi. Komera. Ubwato bikabusatuza urwara. Rutebeza mbuga gataha ikigali. Isha. Uzi ko ntarenze ko uzi kuvuga inka koko bigezaho. Mbuzwa n'iki? Oh, nararagenda. Nagira ngo uri umushagaga none sanze uri intore pe. Ndiko ntabwo se yica. Oya rwose ntabwo yica inyana yanjye iritonda mbese ni nkuko wayivuze. Ni ndatwa pe. Enda sha enda senyabuza. Senyabuzana. Yerega ntawe uhari hari aho mutumye. Ngaho rero yijyana hepfo y'urugo ibirishiriza. Naza kuza uraba umubwira yihagarare ariko uramenye umubwire. Yekuza ko wa mukecuru nta wakira induru ye. Ariko ni inyana. Ariko ubu ntiyica. Humura rwose igwa neza. Ni ndatwa nkuko Rusisibiranya yiririmbye. Ndetse ahubwo nta nubwo igikoma isazi rwose. Igira imico myiza kuri. Inyana ni impamo. Ewe, aho wari waragiye wari wariragiye. Erega ubundi amatungo yanjye nyitaho. Mbese dawe muri iki gihe utitaye ku matungo yawe wavana yagafumbire. Ihumure nanjye rero ntabwo izazongwa. Ubonye se urwuri kandi? Oya urwuri ko ndabona urufite rwose. Tere niya shingiro hakurya iriya. Iriya. Hariya mbona. Nayo ni iyanjye. Daterega Gusa uravuga ikizajya yisanzura. Yewe imirimo warakunze reka sinakubwiye nuko ugeze ukanyatira. N'amazi y'inaha ni meza. Uzaba wirebera ahubwo. Erega nanjye humura sinzagutererana. Ari umunyu ntuzabura, urwuri rwura rufite. Mbese nakubwira iki mwana wa mama, reka ahubwo nkubise wikomereze turimo twawe nigendere. Nanjye nimpa ngaho ugenda. Kare nkubwiye kutazangaya. Komera rwose. Nzakuragira rwose. Humura kandi nanjye nzagushimira. Maze rero ubeho. Bite byanafa. Komera Rusisibira. Neza. Yego. Usiko ntabushatse. Wanshatse se? Siko ntagira Imana ngo mbone rutinduka kundangira hano ntari kukubona. Rutinduka se yamonye byari corona y'inkizo. Wabaje ukambanza ariko. Wabutse ngo. Nagushatse nakubuze rwose. Rero niyo nkiza rwose. Nkana ko ntatimweho n'umusa. Yo menya aho rutari wanengwaho koko. Nishwe rwose niyo nkiza. Aho ni rutinduka kundangira. Ko nurwo rwaryoshye. Somaho bakuzanira iryawe. Zana sha. Ariko se ubu ni amahoro? Ni amahoro ra? Naje kukubwira ibyo wa murimo wambazaga. Umurima? Umva ijambo ryiza ahubwo. Nshakira amafaranga. Aho kundi umurima ndawizeye. Mugabo we rwose iyatisha ryari rimaze kundembya. Rukwaza umuntu ufite umurima w'umuhiye ukuntu avuga. No guhora bancunaguza abanyaka icyataburima. Ingeno njya nkora zivanze n'imvune n'umuruho w'isarura wa mugabo we Rusisibiranya. Akira. Nyihera. Ariko se nangahe mbere yo kujya kureba ko hanubwo naba ntayafite. Sijya ngo ndaguca menshi. Makeya da. Ariko ibyo kugaya byo ntabyo kuko ndabukeneye cyane. Ukeneye pe. Udakeneye umurima ninde? Yangeyeho birakabije. Wowe Hari ni umurima. nizeye ko utama habi kuko ntacyo hamarira ari habi. Ni umurima. Ndabona amafaranga ubuce ni 20,000 gusa. 20? Ukayampa nanjye nkimara ubukene da. Ndabanza mparebe. Niwiburira ntukeke ko ntashaka kugurira da. Ni umurima. Ndagukurira kuri urwo rukwegamano njya kuyareba. Ngaho nyaruka. Ndaje rwose none hanyazanye. Ntutinde rwose. Ariko ndazana n'abagabo bakudukiranura mbere yo gushinga imbago. Kurazana n'abagabo? Uramenye ntunzane abagabo kunteza amahane. Urabyumve nabyo. Kubera iki? Ntuzi ko akarima k'ubungu abantu ari babyigiramo kugira ngo bitazagera kuri komine bagacibwa ibihano. Niyo byageze se? Dore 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 dore. Minisitiri w'ubuhinzi adatanze uburenganzira kandi bikaba byagombye kunyuzwa kuri burugumesitiri. Minisitiri? Ceceka kwitera hejuru cyane. Turere. Ariko uretse ko twagize Imana tugasanga nta bamwe bari muri aka kabari. Ntoya akaba ari umwana wagize ngo ibyo bintu kunumva uri kuvugira hejuru. Ceceka ntiwongere kuvuga cyane. Noneho ariko bimeze. Noneho ariko bimeze genda ndabona ibyiza ariko najya kuyazana twumvikanira. Tukumvikana nta bagabo ntaki. Abagabo nabo kudutera rwasira tumaze kuhamba yoga bakajya kuturega kwa burugumesitiri ngo twahurije amasambu. Uramenye. Mbese ubundi abagabo n'abiki ko tujya kubivugana nta bari bahari. None se ubu se ntunyizera? Ndakwizera. Hari ubundi buhemu se nigeze nkugirira? Ntabwo. Iyi mpamvu ugenda uyazana twumvikane. Reka byanahoze. Ngo ubundi ijambo ni irya babiri. Aho ugenda. Ugenda duhurira hirya hariya kwa Gakwaya. Kwa Gakwaya? Aho duhurira. Umurimo wanjye uri hafi yaho. Genda witinda ahubwo. Ntugire ubibwira kandi. Ndarusigarane. Utagira ubibwira. Ndatebuka. Reka nanjye ngwice turahurirayo. Ndaje rwose. Sesibira. Aragara byanafashe. Kutanyatije tukaba tutaraguze umurima uranshakira iki mu isambu? Niko. Uranshakira iki mu isambu? Tuyikenuri. Ntongere kunyicira ubwatsi bw'inka. Rwose ibyo ngibyo urabikomeje. Ndabikomeje nyine. Ndabikomeza se uyu murima twaruguze? Narakwatiye se? Ni leta se yaguhaye? Umurima se wabaye wabigenza bite? None se nuwande? Nuwawe? Nuwawe? Nta mafaranga yanjye 20 wariye. Wowe wampa amafaranga ufite amafaranga wowe 20 20. Se urajya kumvuga ndakufuna inkweto. Hanze nihingire. Ngaho ngere ukoze hasi. Ongere kubita hasi uribe. Urongere kubita hasi. Ndagapfusha. Urajya ndagutema kandi. Ndagutema ndakakinkange. Ndagutema pe. Ntema ndori. Ntema. Ntema. Ubwo usigaye witwaza ibintu. Ntema. Ndagutema oya ntema ngaho. Sambu yanjye nubona uyiriye ndagapfa ntajyaye uzamenye ko datajyaye imbwa. Koko. Usesibira ndagiye ndetse ndagiye kandi urambona uzambona. Ujyanjye sha ujyanjye. Urampigira ndakubona umwete ujyanjye. Sha nubona isambu yanjye uyiriye ukayiheza uzamenye ko datajyaye imbwa. Uzangira ute? Ujyanjye sha. Genda. Genda iyo ugiye rwose. Usesibiranye. Urakasesibira ngo n'iminsi sha. Genda. Enda fata n'ibisuperi byawe dore n'ibi bikoma byawe jyana. Bijyana nawe bijyana. Twara. Twara ntabyo nkeneye ibi rwose ntabyo muzi wanjye. Eda wa mugabo. Sya. Ndariye usisiranye sinareba iki. Ayo ngo uzajya kundega. Uzajya kundega se uzajya kundega nta bagabo, nta nyandiko. Ngo se ninde uzamwumva. Cyane. Cyane rwose ndariye ikizabanza nk'umuti. Sisibiranya uranki naho jewe. Abaho bwerekanye gufatamo n'agacupa kamwe. Benesura wanamvugishije cyane. Vanessa gihamya. Nagira ngo mbwirire na papa azitegure azabwire namwe mu nshuti ze ngo bazaza batuzaniye n'inzoga. Ye mwana wa ngo bazaba batuzaniye inzoga? Niko yambwiye kandi ngo babo barabyiteguye. Ego mwana wa Zigaba ngo babo barabyiteguye. Ego mwana ibyo byabaye he? Umuntu tutarabona none ngo azaza atuzaniye inzoga? Munganye. Yewe mwishe umuco koko birarangiye. Yewe muzajya mudutura ibintu hejuru ngo ngaho mama ni amajyambere. Niko nuwuhe? Ni wa musore wajyaga akunda kuza kunsura hano. Aha, mbese ugira ngo abasore baza aha bose kugusura niko mbamenya? Ni umwe w'igikara ujya akunda kuza ari kuri Suzuki, umwe ufite na butike hepfo ya segiteri. Ego mutayi wacu, aba mwene nde? Se yitwa Myasiro Pauline. Aha, urungano mawe yarumenye urundi rungano. Yewe cyokora Myasiro we ndamuzi. Yewe ubwo n'umugore we ni Nyirandatwa Tereza. Cyokora ababyeyi uko mbazi ntacyo mbavebaho. Ni abanyangeso nziza ndetse bagira n'urugwiro. Niba n'umuhungu wabo rero ariko yabakurikije, njye ndumva ntacyo nabirwanyaho. Ariko ibyo guhutiraho simbishyigikiye na busa. Umva nawe kera umuntu yagiraga umuranga agateguza mbere y'igihe, ndetse baba mwana bagashyikirana mbere y'uko imiryango iterana. None byose ubu mwarabyirengagije pe. None gusa mwana wanjye uragira ngo kuko mbibwire se urabona muturuka he? Uzi ko koko namwe mugiye kujya mudushyira mu makosa koko? Ariko se ko ariko yambwiye, kandi niba ngo bakaba bararangije kubyitegura, ubwo urabona njye nabihinduraho iki? Aha, akubwira iki? Yewe ndapfa kubimubwira. None se ko ari we nyiramategeko, ariko uko aza kubyakira simbizi. Ese ubundi uwo musore urabona hari uko yifashe? None se umuntu ufite butiki uramushima iyo butike uvugaho wenda si umufuroderi? Aba bagira batyo ugasanga ibyinshi babyiba, baharamuka bafashwe ugasanga barasubira mu butinde. Usibye ko wenda igihe umuntu afite n'icyo gitekerezo kenshi akunda kumuhisha ingeso ze zikaboneka ari uko bamaze kubana, mbona njyewe uwo musore ashobotse da. Aha, ubundi wamuvuga se nabi da? None se ko n'inzoga zikunda guhemuza benshi mbona batageraho, yinywera ka fanta gusa. Ha, umugabo nicyo niyiziye, buretse uzamumenya mubana. Cyokora mwana wanjye nanjye nifuza ko byakubera amahire, utageze ngo niba ucyari nk'udiwe boshye umutumba, cyangwa se ukaza kuruhira hano. Naho ubundi byihorere so ndabimubwira. Kandi n'ubundi ntumwa ntikubitwa. Se mwiriwe. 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 Mwiriwe munganye. Yego. Rumina. Ko ngize hano mwavuga mu baceceka mwana. Reka twivugiraga twiganiriraga. Kuko se? Oya murambeshya aho muranzinzitse rwose munzinzitse ikintu. Twiganiriraga gusa. Ntimpamo. Ahubwo akira agatebe uruhuke. Mpambe nicaye da. Ariko rero urambwira. Aho munkinze ikintu rwose. Oya. Imunganye. Karame. Jya kugarira iriya nyana. Hanyuma ujye kureba ibyo utunganya mu gikari. Niko koko uranagira umunkinzi we na muganya mbwirira Rumina. Yewe tuza, tuza ndakubwira. Oya mbwira vuba yewe, mbwira rwose icyo mwavugaga. Reka nkubwire. Uratinda. Ari amagambo umukobwa wawe yambwiye ngo mugezeho. Yewe. Ngo afite umuhungu umunuganuga. Umunuganuga? Munganya inka? Ndetse ngo mu kwezi gutaha bazaza. Ngo bazaza? Ngo bazaza. Byarakomeye da. Ngo ba mwana bawe bazaza kuzana inzoga. Cyanure. Umuntu utaranabona ngo azazanye inzoga. Nanjye byantangaje, ariko nuko byakira uko biri. None se ko ntawe usubiza umukwe inyuma? Ndumva kujya ari bikomeye cyane. Koko se? Niba rero ubyemeye, wambwira hakiri kare twadusaka nka twanika. Ndetse hari n'udutoki tw'utunyagara mbona hari inyoni zaba zarasagariye. Yego n'ubwo bazizanira izabo, ariko nibura bagasanga n'impisho zacu. Ariko abagore muri abagore koko. Uravuga amasaka ugeze no mu ntoki. Utarambwira n'uwo muntu wari uzaza kunsaba umugeni. Ndimana se ngo ko ari mu mitima y'abantu mu bwonko bwabo. Igitangaza. Ariko abagore natwe twakuboneyeho ishyano. None se ubwo se utarinze kuvuga ibyo byose, ko n'ibyo nakubwiraga byari kukubwira uko twabigenza. Umbajije izina ryonyine ntibihagije utihaye abagore. Iryo se warimbwiye? Warimbwiye. Yewe umusore rero sinibuka izina rye, nawe waza kuryibariza umukobwa. Icyo ukora se ni Myasiro. Irindi niba ari Justine, niba ari Celestine. Myasiro. Yewe uri uramubona. Uri utuye hariya hakurya hafi yo kwa Yohana Munyandamutse. Yohana kwa Yohana Munyandamutse. Ngo Myasiro. Ndamubona yewe. Yewe kuvunika. Ni mwene ntuza uyu nguyu ntuza uyu musaza yose kwitaba Imana Rubaduka yewe. Ni mwene Rubaduka. Ye no. Naho ngo ni Yusitini ngo ninde ni Myasiro Pauline. Ni Pauline shenge. Nari nibagiwe ko. Wumva se? Nyamara nyamukobwa yari yamumbwiye. Namaze y'abakecuru. Urumva se? Ndabona nta kibazo kirimo. Icyo nshaka je ni inka. Nta mafaranga cyangwa umugeni n'ubuntu ushaka. Inka niyo nziza nitanga n'agafumbire. Ariko ndarakizera. Ndamuzi. Inkwanza natunze. Njya numva ngo n'urwago rwe n'uruvuna muhito. Nzaba numva azaba yenze icyo gihe. Wenda ubwo ari zokwe no kuzajagamwe amazi akanzanira. Baraje se. Muraho ye. Yemwe kwa Rusisibira. Ye. Muraho. Mbese muraho? Muraho neza. Yego. Nyasi muraho neza. Mukomere. Murarusisira. Yego. Komera. Amahoro. Ni amahoro. Inda kari kumana. Karame. Turi abantu di. Baturegera vuba. Ukomeje. Yewe zanane ngutumira. Gahose mutambuke no munzu. Murakoze. Ese abikambere ko badakoma bari hehe? Abikambere barahuze. Barahuze da. Muraho rero. Yemwe muraho. Onende. Muraho. Ndabona ni umusaza ntabwo muzi. Ese muraho Apolina? Erega na Apolina. Yego wiriwe. Mwiriwe. Inzira ngwino. Naje. Ngwino. Erega ntutinze wa mwana nari ntumye munyahari munyuranye. Nari nabimenye da. Ngakari agatebe icara. Muraho musaza. Mukomere. Yego. Murakoze. Mwakire murebe. Serizo baryo kugira ngo ntiryaba kamuye mwaza. Wahora niki? Mperereze nuriya mwazanye waje gutwaje. Kikira kiro. Kikira. Narinze ko ntabasanga imuhira. Ntabwo. None ndabona intumwa natumye yaratumitse. Nibyo rwose. Cyakora ubundi ntatinze mu magambo nagira ngo mu makanya mbabwire ibyo uruzinduko rwanjye. Vuga. Kandi nabyo hari ikibazo da uretse ibanza umpere Apolinari di abasoma nasoma. Yampaye. Nibyo. None icecekere none. None Myasiro ngaho. Kagwa karyoshye kamerika manangu yabana. Myasiro namuhaye ijambo niwe mu makanya. Murakoze Rusisibiranya. Twabagendereye kandi ndabona urugendo rwacu ari ruhire. Kuko twaje twisanga. Kabyare. Impamvu ariko y'uru rugendo rwacu ni imwe gusa. Nuko basaba umugeni. Niba mumutwemereye mwatubwira tugashyitsa agatima mu nda. Mbese amagambo nabwiraga nayo nta yandi. Maze rero maze rero Myasiro urakira. Ariko menya harakotse niko kari kubitera. Maze rero Myasiro ndabumva amagambo mugenda yumvise. Kandi ndashimye. Ariko rero abakobwa banjye ni benshi. Hari abasabwe, hari abashyingiwe, yewe ndetse hari n'abazindutse. Muri abo bakobwa banjye mwifuza guwe. Sintinda sinzana ndavuga. Umuhungu wanjye yambwiye ko yashimanye n'umwari wawe witwa Munganyinka. Nuwo nta wundi. Munganyinka. Cyakora uwo mukobwa wanjye koko Munganyinka arahari. Kandi izina ry'umuntu nyine. Uretse nibyo ariko uranyumva Myasiro? Ndabumva. Umwana wanjye aracyari muto. Ntarakura. Baracyari no mu ishuri. Uranyumva? Ndabumva. Ikindi kandi umukobwa wanjye afite banyirakuru. Afite banyirasenge. Afite basaza be yewe ndetse n'abakuru be. Mbese afite umuryango. Cyakora ku bwanjye nubu akiri muto kaba nakiga. Ese nkimye umugeni. Ndetse n'abavandimwe dore bari hano. Uwo afite inyinyimira yagira icyo abivugaho. Umugeni uramuhawe. Ibyo rwose. Si inkuru ije mu magambo. Ndabasaba ijambo. Kari kumana ngaho. Vuga. Amagambo Myasiro yavuze nayakurikiye. Mwe murasomaho. N'amagambo mushubije ndayumvise. Numvise ko ari amagambo meza. Amagambo Rusisibiranya yavuze rwose ku bwacu. Numvaga ntacyo twahinduraho. Uretse ko umukobwa wacu ari mutumwa. Inka siyibura, inka siyibura rwose. Inka siyibura. Ijambo kandi akiri muto. Mwana wanjye uzakomereza, uzakomereza. Mwakire musaza. Cyakora ceceka mu bagore mwe. Rusisibiranya ndabashimye. Abasaza. Nibyo koko umukobwa wawe Munganya inka afite umuryango. Nanjye nicyo cyanzinduye. Umuryango banambuye aba? Urambwiye uti ntarakura, uti yewe aracyari no mu ishuri. Ibyo ndabishimye, ariko twabyirukanye kuva kera. Uzi ko ndi umubyeyi nawe ukaba Ndabizi rwose. Uwo mwana rero nzamwiririra, ariko ubwo tuzanakomeza gufatanya. Ariko se none se azaba ncitse hose aracyari uwanjye nanjye. Rwose oya rwose. Umwana wawe. Abantu bose barafatanya. Nzamurera ugumye urebe undibire Nibyo ugire rwose. inama. Naho iby'umuryango ubwo ngubwo muzabyitegura muntumeho mwatumye ku muryango wose wateranye inze bambone nanjye nifuza kumenyana n'uwo muryango kuko umugeni ni gahuza miryango. Ubwo twamuguhaye nta wundi uzamukwima. Ubwo rero hasigaye ni ukumpa umunsi nkazaza maze uwo muryango wose tukabonana. Uwo munsi se ariko kuko ari uzi ko wifite, njyewe nabwo umugeni sinamukwimye yewe, ndetse niba unashoboye ugende ugaruke nakwimye umugeni se. Murakoze rwose. Ariko reka nanjye mbake ijambo yewe Rusisibiranya. Ninde wakwima ijambo muri uru rugo Apolina? Amagambo Myasiro yavuze twayumvise. Mu by'ukuri Myasiro turakuzi, nduturutse ikantarange. So na sokuru bariya ababyeyi bawe twarabanye. Nibyo musaza. Amagambo Rusisibiranya yakubwiye ndumva nyakemanga. Dorere. Urakemanga w'icyo Apolina? Banambuye abana. Reka mbabwire. Ngabivuye numve. Ndumva nyakemanga. Nanjye nguteze amatwi. Dore umwana afite umuryango. Erega ndimuze mwica umuco nyarwanda mwokabyaramo. Nguko byavuzwe afite umuryango. None ugende udushakire inzoga hanyuma udutumeho natwe tuteguze imiryango mbese bose baze bakubona. Nibyo manambuye abana ndabivuza Apolinari. Oya rero ayo magambo uvuze sinyemeye. Yewe sinshaka kurusha umuvandimwe. Sinshaka kurusha umuvandimwe, nagende yitonde azaze aje. Ariko rwose oya nibyo rwose, nibyo oya nibyo Rusisibiranya, nibyo rwose nabishimye nzabatumaho umwana. Nibyo rwose Myasiro, umwana n'uwanjye nigiye umutegeka wowe ugende witegure inzoga z'imiryango nakubwiye uzaze uje sijye ukurushya. Oya umugabo ndakwakira, umugabo n'umugabo yakuganga n'abagabo. Ese nkunda kuzarira mu misozi. Oya nibyo nzagutumaho muteguze nze nje nkuzaniye inkwano yawe ni nk'amahembe rwose nyikuzanire n'isi. Nibyo rwose. Nibyo rwose nibyo. Ese ko nitsamuye nabi mwakagira imana mwe. Wabona Rusisibiranya yitwaye ariko twagerana. Umva ko wavuga ngo yariye byinshi yewe sinzi. Yitwaza ngo nta bagabo ngo nta kimaze azambura abantu bo kuri uyu musozi bose koko yitwaje ngo nta bagabo bahari. Yewe sinzi. Semwe mwiriwe kwa Rusisibiranya. Mwiriwe ye. Mwiriwe. Mwiriwe. Mwiriwe neza Rusisibira. Abanyababi. Mukomere. Amakuru. Ngaho turaho. Nibitese kwizinze rutarugiye ntabwo naherukaga ino koko. Mvuye ruguru iriya none narinje kureba ko yanyana yamenyereye ikiraro kimeze neza. Inyana? Yanyana. Iyihe nyana? Ya nyana yanjye se ntabwo uyizi? Nyana yawe ngira se jyewe? Ye, ngo nta nyana yanjye ugira? Njye sekare ushobora kuba wibeshye wenda. Ese ubwo urakomeje? Erega ndabona wihaye kunseka. Ubwo se urakomeje? Ye, ndumva unkinisha, niko ugomba kuwunkinisha. Oya nyababi, oya, mbwira urakomeje ubu? Inyana yanjye ibihogo ntabwo uyizi? Wowe ugira inka harya? Erega none ndumva ugiye no kundusha inka. Nta nka yawe nzi. Ubwo se uko wari kundagiza inka mubigenze bite? Umva rero usisibiranya, twe gukomeza kuganira duterana ububyara. Rwose jye nagira nari nje kureba ya nyana yanjye ko yamenyereye ikiraro, ushobora kujya kuyinyereka. Ibyo ngibyo byo kuyitangira kunseka. Erega barakumbwiye. Ndakubujije, nta nyana yawe ntunze. Erega barakumbwiye ngira ngo Nta nyana yawe ntunze wa mugabo, amagambo ubu byumva. y'Abanyarwanda. Umbabarire. Barakumbwiye ngira ngo ni amagambo y'Abanyarwanda, rero kuko Umbabarire. bigiye kuba impamo. Nta nyana yawe ntunze. Izina rigiye kuba muntu rero. Oya rwose ugomba Gusa nyana wayimpaye hariya. Ngwino ujye Uramenye. kunyereka inyana yanjye nayo, ibyo Uramenye. ngibyo utangiye kwikoshesha ngo Ese ko numva musahinda murapfa iki? Aho ntawe ukuntumye. Inyana yanjye ibihogo nakuragije. Nta nyana afitanye nawe. Nta nyana yawe wampaye rwose. Oya, inyana yanjye ni ukuyimpa rwose, ntabwo ibyo ngibyo ntibishoboka. Erega ugiye kuzaba rusisibiranye, usisibiranye Abanyarwanda bose. Shishikanuza nyine. Yemwe kwa rusisibiranye. Ndakwitaba ye. Ndakwitaba. Ugomba kumenya. Ese muri mu biki ko numva musa n'abatongana? Uraho muri hano. Bapfuye. Amakuru ki muri hano we? Amakuru yanjye ni meza. Wa mugabo we, sinakubwira. Hano hari umugabo yandembeje, arambwira amagambo y'amatakaragasi. Ayo nkubwira amatakaragasi, nkubaza inyana yanjye wayimpaye se? Nta matakaragasi. Kumva ko nongera kugira icyo nkubwira. Niko. Umugabo hano agiye kunyobera ye. Yewe, reka nanjye kureba ka gafaranga. Ngaho da. Wandangaranye. Koko. Ngaho da. Ka dufaranga twanye nakugurisha 1000. Ariko ni igitangaza. Nahoze ngira ngo nijye jyenyine, reka nawe yagukarabye rero. Abagabo ntawe banterezera. Mbese amafaranga wampaye ayahe wowe? Oya rwose rusisibiranye. Wowe wayampaye wowe muri hano wunduje amafaranga wowe? Amafaranga yanjye 1000 nakugurije. Wowe? Yewe nyine. Uramenye. Nawe niba uri mu kagambane kimwe na nyababiri ndabisabye. Amafaranga yanjye 1000 naguhaye usanze none. Ntumva ko ari akatabarumwe? Ntureba ayo mahugu yawe rwose rusisibiranye, ugiye kutwigarika utwaye inka, utwara amafaranga, none numvise ko ari Amafaranga yanjye rwose 1000 ubu ngurayibagiwe n'akanya. Muri ha. Narizi ko ari Muri hano nawe kuko nawe umeze none ni igihugu cyose ugiye kucyogogoza. Wantumye umugore. Niba babantereje rwose. Igihugu cyose ugiye kucyogogoza. Niba babantereje. Oya ugomba kumenya nanjye. Gukomera byanafa. Ndabiyamye rwose. Umugabo. Numvise mwahita hejuru n'ibiti. Ndabiyamye. Oya rwose umugabo ameze nabi. Abagabo ngo muri hano nta mafaranga yawampaye. Niba ari akagambane amafaranga mujye kwambura n'abandi. Mujye kwambura n'abandi. Iyo nejeje ikawa yanjye. Uyu mugabo nanjye ndamuzi usisibiranye. Twaguze samwe 20,000 umumara w'umwabya pe. Inyana yanjye amafaranga ye. Ndashaka amafaranga yanjye. Bose abantu kandi abantu ikintu bashaka rwose. Nyagasani we, baramwishe we, baramwishe! Ndagira nti we, mwimfakaza, mwimvutse amagara, mwimuvutse amagara mu muziranenge, nyamuneka rwose nimusigaye mwumunyukira mu maso. Uyu muntu rwose ko tubanye igihe kirekire, muramuziza iki ko nta bujura muziho we? Yewe, ngaho murwigende, mumenye ko muzamuryozwa amaraso mumuvushe. Rubanda ruremenge, abategetsi bari maso, ibyo mukora rwose bizabagaruka. Kubona muvusha amaraso rwose uyu muziranenge nta kintu azira koko, bizabagaruka, bizabagaruka. Ndajya kubareka gusa sha, aya maraso mumvushije sha, namwe muzava ndi sha, nimutaba amaraso nzabimbwa. Abantu biharira rwose batazi ko amategeko ariho. Aha. Bihorere. Sinakubwiye? Hari wagira ngo nanjye sinyazi. Yego mutayi iwacu, ariko nanjye nkari kenge data. None wanyoye ejo, wanyoye waje uri ibyatsi, nkabona ayo mafaranga yaburije aho wayakuraga. Yewe, nzambarirwa inkuru iragenda. Ubwo buriya barakubeshyera koko? Ceceka umugore we, nawe batambeshyera se? Ha. Batambeshyera. Yewe, nawe buri munsi wanyoye uvumba, we ntagira na rimwe ngo avumbye. Igitangaza bihorere ariko. Ariko ubundi umuntu w'umugabo akubitirwa iwe pe ye, nta gasuzuguro katari kariya. Bihorere, baransuzugura ariko nanjye ntibagire ngo ndi imbwa. Bazaba bareba. Hanyishoboka. Sigira ngo iryinyo ryo bavanyemo. Naho ubundi nutisubiraho no kukwica bazakwica. Ariko ubwo rwose wakwihannye kuko amayira akigendwa. Ariko nihana icyo Aha, reka mfe kujya Nihana iki? kugucururiza amazi na hato utamfana ngo nanjye ndumuhishe. Ariko Abantu banyishe ariko ni akazi kabo, bihorere. Ejo mu gitondo, ejo kare kare. Ariko riginya ryavuyemo iringi banyishe n'impamvu rwose. Igenye iri n'iri ngiri yose bayarandaguye yewe. Ariko ejo mu gitondo azindukira kwa burugumesitiri barege gusa, nta kindi. Nta ewe, izi nkwi ntabwo zizapfa ubusa. Yego, injira. Baramutse bwana burugumesitiri. Waramutse Rusisibira. Yego. Ba bantu bari bitabye. Nibinjire. Mwinjire. Mwinjire. Ngaho Rusisibira nyureka, vuga ko byagenze, gira vuba kandi. Basanze iwanjye nta kintu twavuganye, nta kintu nabatwaye, sinakubwira. Banyenzaho bansaba ngo nimbahe ku mayoga nahishije, mbabwira ko rwose nta nzoga nahishije. Ewe sinakubwira. Uyu ngo aratangira, uyu nguyu muri hano, uyu nguyu komeza. Ngo yangurije amafaranga ngo ninyamwishyure ngo nawe kwisengerera, mubwira ko nta mafaranga yigezamo. Uyu nguyu nyababiri nawe araza ahimba ngo yandageje inyana. Ntayo yaguhaye? Habe gusa ko wowe urumva waragize umuntu inyana kuko ntimunandikirane cyangwa ngo mutore n'abagabo mubamenyeshe. Uriya byanafashe yarahimbye. Rero nagiye kubona mbona bwa mbere na mbere ngiye kubona mbona azanye isuka. Shabura nararembye ntabwo Ceceka. Hano ntabwo ari mu isoko. Burugumesitiri nanjye nyine nari muragije. Mbabwiye ko muceceka nimugire wongera kuvuga ahubwo ndamufunga. Ngiye kubona mubona epfo mu bwatsi wanjye arimo arimagura ibyatsi ngo arimo arahinga. Ngo twarawuguze ngo yampaye 20,000 byahehe. Burugumesitiri ko uzi ko umurima ukomeye koko ukemera gutanga amafaranga yawe nta bagabo bahari cyangwa se ngo ubimenyeshe n'abategetsi nkamwe. Mujye hino mwabanyarwumuno. Uyu mugabo ntimwamukubise koko? Ceceka, ntawe mva nshaka hano. Ni inama Baramukubise cyangwa ntimwamukubise? Ni inama bagiye. Rusisibira nawe ceceka. Bwana burugumesitiri twaramukubise kubera ko rwose yaduhemukiye, ntawabihakana ibyo ngibyo, twaramukubise. Wowe witwa ndi harya? Njye nitwa muri hano. Umugabo Rusisibiranya namugurije amafaranga 1000, ambwira ko nagurisha ikawa azazanyishyura, hama noneho ngiye kuyamwishyuza atangira kumumerera nabi, arahakana aratsemba, avuga ko ntayo nigeze muha. Hanyuma se wowe witwa nde? Njye nitwa Nyababiri. Uyu mugabo rwose namuragije inka nyimuha ku manywa izuba riva, ngiye kumubwira ngo ansubize inyana yanjye ko nifuzaga kuyigurisha ngo nimare ubukene, antera utwatsi, inka arayihakana. Njye nitwa Byanafashe Kirimenti mwene. Wanafashwe? Mwene. Oya ntabwo mbyumvise neza, ngo witwa nde? Byanafashe Kirimenti mwene Rutekoro wankuma amashyi. Sa sekuru zawe nshaka usubiza ibyo nkubaza gusa. Uyu mugabo twabuze umurima amuha amafaranga. Namuhaye rwose amafaranga 20,000. 20? 20,000 ndayimuha, hanyuma ngiye kuwuhinga arambuza ngo nta mafaranga nigeze muha. Mukumukubita se mwese mwari mwahuje umugambi? Ngaho bambarize. Buretse. Ngaho noneho nimuzane impapuro z'amasezerano mwagiranye. Niba hari n'abagabo mubavuge. Baze kubyemeza. Ngaho wowe muri hano. Gira vuba. Umva giye rwose Rusisibiranya yasanzwe ari inshuti yanjye. Namugurije amafaranga 1000. Mwintera igihe. Nababajije inyandiko. Niba uyifite vuga. Niba ntayo kandi nabwo mbwira. Minisitiri kwizerana birasanzwe. Nta nyandiko mfite. Agenda Nyababiri. Nta n'abagabo. Wowe bise byanafa. Gira vuba. Mva rwose umugabo twariho tuganira. Tuza kugeraho ambwira ko afite umurimo. Nkaba rero rwose nari mukeneye cyane. Muha 20,000. Waguze umurima nta bagabo bahari? Ndagapfa nabyaye. Nta n'ubutegetsi bwa komine. Narayamuhaye pe. Oya nushaka yina ryangomera za Nyabingi ubutegetsi ntabwo buzireba. Mwese mutega amatwi. Mwiyemeye ubwanyu ko mwakubise uriya mugabo Rusisibiranya. Kandi mumukubitiriwe mu rugo. Igishura cyari cyatwibye. Muceceke. Amafaranga. Fata amategeko ngiye kubagezaho. Kandi wonye nugusakuza hano hari ingufu za komine. Imyiregurire yanyu nta shingiro ifite, nta bimenyetso mwatanze. None rero buri muntu agomba gutanga amafaranga y'indishyi y'akababaro. Byanze bikunze 3,000 kuri buri muntu. 3. Nababwiye ngo iki? Ibyo rwose. Nababwiye ngo iki? Bigahabwa wagira urugoma ari we uriya Rusisibiranya. Mukava kandi ari uko muyatanze, ntawe urenga aha ngaha n'umwe. Bitabaye ibyo ngibyo, murafungwa kugeza igihe muzabona ayo mafaranga. Mwabyumvise? Yego mutware, twabyumvise, ariko ntitubabarira. Uretse ko munatubinikiranyije, hanyuma ayo mafaranga twayagenda. Nategetse, byarangiye, kandi ibyanyu byose nabyumvise. Twazayazana ejo. Yego mutware, ntawuburana n'umuhamba, ariko rwose mutubabariye twazayazana ejo. Ese ubu ngubu hari uterwa yiteguye? Ejo twayazana rwose. Twari tuzi ko ari twe. Noneho rero mwe muhagaze gato, ni ukuyazana yose uko ari 9000, nta n'umwe agomba kuva. Ikawa ntabwo zari zuma. Oya, yahe Rusisibiranya uwo mwasagariye, kandi nongera kumva n'undi rugomo rubaturutseho na gatoya, nzabafunga nta mbabazi, nta n'imbabazi muzagirwa na gatoya. Nzabacira amafaranga ntayo ngayo nyakubye kabiri, mubizirikane. Mugira ngo Murumva? amategeko ariho. Mumvire mubi, mugende. Ariko se mutware, Muzogenda munsi po mugeze, muzagaruke ku nzezero mwikosoye. Ariko se mwazatubarire. Mwihute se muvanga. Ariko uriya mugabo natwe yaraduhemukiye. Ntabwo ruryoshye cyangwa numenya igikombe cy'abantu, ntabwo nkimena, ndashyira aho ngaho. Abaswa n'abatsinze barakabwa ubundi bariya baginga baburaniye iriya narabiye Rusisibiranya, sinareba iki n'uwundi uzabitekereza nzamugarika. Ah, reka neke n'agacupa muri aya mafaranga asigaye, ndabona atangiye no gukendera. Zapfa rwaje Rusisibiranya, nze nabyaraho sha, nze nabyere n'imwe fungurira. Naho benyine iby'inyota ntimanuka. Komera Rusisibira. Uramutse ngurinze. Muraho neza? Yego. Ngize n'akarenge, ndabona uticaye hose kandi inyota imereye nabi. Gusanze aribyo navugaga. Navuga ko Banisomere. akira avuga ko inzoga umuntu anywa wenyine itamanuka. Si byose. Hano umuntu bwe anywa naryoha wenyine rwose. ntakajyamo. Yewe, wampaye ebyiri, nzaniye indi n'ikirahure. Ah, ikirahuri nashaka cyihorere, ndanywesha. Ntacyo nywesha. Ndanywesha icupa none mfite inyota cyane. N'ibyo noneho ubwo aho ndi rero muri nzira. Mpereza nanjye, mpereza. Muri iyi minsi Imana yaransekeye. Ndabona ufite akanyamuneza koko. Muri iyi minsi nzi abantu nagushije amafaranga. Abantu babaswa bampaye amafaranga rwose mu buryo ntatekerezaga. Bari bakurimo ideni se? Reka da. Ni abantu basagariye bantera iwanjye, baranoza, barandishye, baranegagura, sinakubwira. Baragukubita? Barankubita. Dore amafaranga tungana n'ibihano babaciye. Baguha Kugira ngo ni amafaranga 9000. Ye? Eh. Wagiye kubarega? Ariko si uzi ukuntu bangize. Aya menyo, aya ngaya haruguru aya. Yo, Aya ngaya baratikaguye. Uzi ko ntari narebye? Ahubwo ningira Imana azafata, naho ubundi bari bamaze muta. Nizeye ko babahamye bihanukiriye. Burugumesitiri yahise abaca ibihano rwose. Ye. Kandi bahise babitangira aho ngaho bihorera, ariko ahubwo buretse amafaranga asigaye. Urumva kuko ntabwo barayampa yose. Niba yampa nzagutumira dusangire tumwe dushishe, ariko uzi ukuntu gukunda. Ba tuzanaganira. Sha, iyo washa wari ukiri muto nagushingiye umukobwa wanjye w'imfura mu nganyinka. Wamunshingiye se ko mfite umuhungu bangana? Ngaho si ibyo se nyine, noneho birahuye. Ukabona ukaba mwana wanjye na bwa bucuti bukajya ahagaragara. Oh, nta kibazo rwose. Numva se ko umwana wanjye ari mu nganyinka. Ni mu nganyinka. Nkamuguhe rero. Ko arahanda akica wampaye inka y'igitare. Nzamuguha nanjye mba ndoga data rukaza bigondo. Enda enda rero. Enda rwose. Ndagushimiye rwose. Sijye sinyambeshye. Reka ni ntahanda abwira umuhungu wanjye yitwa Rutinduka. Oya rwose. Ni umusore w'intarumikwa, sinzi niba umusi. Hari abana wese nyebewe. Si uwo musore ujya unsengero urwego ruryoshye epfo hariya? Ye, nu No, nu uramuzi. Icyakora nta nka ntunze maka na ka kanyana waruzi hambere aha kishwe n'inkubasi. Kazize inkubasi mbese? Karapfuye. Oh. Cyakora umuhungu wanjye afite amafaranga da. Yambwiye ko ari nayo azakwa. Ubwo ushaka inka, ayo mafaranga umaze kuyabona wayagura inka. Yewe, mva ngura inzira gisinjya ndushya. Yanshakira nta kibazo, dore ni 20,000. 20? Gusa. Nzayashaka. Urumva? Maze na bya bindi bimwe bajya mu byo kuzarira. Birorere rwose. Uzi ko uri umusirimu? Ni impamo. Umukobwa wanjye nijye wamwibyariye. Yewe, nijye mutegeka. Uzaza umunsi rwose witeguye. Ariko wabimenyesheje. Nzakumenyesha ubwo. Maze mukwe nanjye nzabwira inshuti nke zanjye mfite. Nkeya. Nkeya. Nta nubwo nzirwa nitwerereza. Mfite ibitoki byanjye bikomeye, yewe nzashaka n'ikigage mbese nk'ibibindi nka bibiri n'amakazi atatu y'ibyeri, namwe kandi muzamwitwaje impamba, maze muzaze tujye mu misango. Ega ndumva we warabyiteguye. Oya rwose. Urakoze rwose, nzagutumaho, ndumva nta kibazo. Uzantumeho rwose. Nzareba uwo muhungu wanjye wajyaga yitwaza ngo yabuze abagenera. Abageni se baburiye he ko abageni aribo bariho ahubwo? Ni urwitwazo. Reka nanjye nanitwaje agahamba, ngura akandi gacupa hanyuma dutahe. Akazana tugasomera. Dore burije kandi ndatahana kure. Twawundi uzana inzoga hedi, watuzanye inzoga ra. Nazana inzoga. Tuzanire indi nzoga. Amafaranga ko ari ayacu. Uraho neza Rutindo? Yego. Iza kuzwe. Iteka ryose. Amakuru y'iminsi myinshi ra. Ni meza di. Ese ko mbona wambaye neza haryoshye uyu munsi, sinzi ukuntu byagenze. Koko se use si bisanzwe? Ndabona bidasanzwe, uryoheye ijisho pe. Noneho wa muntu ndakubona ariyica. Wowe se? Aha simuvuze nzamuvumba, ubwo se ni ugushaka kunyinja. Ahubwo mbwira rero waho ugiye, ndabona ababikira atari gusa. Ngiye mu mise wese ko ari ku cyumweru uyu munsi. Iyo misasi utajyaga wumva ubu nibwo wibutse Imana ra? Ari nsanzwe nyumva ta. Ndetse hari n'agacuti kanjye ngira ngo tuze guhora misa nisohoka. Byaba ari ibya wowe. Njyewe se nkubeshye. Ese ako gacuti ni kandi umungu umutima ra? Nukuri ndakakunda di, ntukazi se? Mubwiye nande se? Kare wajyaga kumubwira nuka wamumpishe. Ariko urahisha ye. Bamishe wavuga ngo ni inshuti yanjye none umishe ni yawe. Ha, nzaba mumenya. None se ko uzatinda ukabimenya? None se wambwiye nyine ko nzatinda nkamumenya. Erega ngo n'uzaheka ntumwishurumye. Kubizi se? Inshuti kanjye nimunkanye nka Filomena. Filomena uriho kwa Rusisibiranye. Yewe uriho kwa Rusisibiranye. Urya se si mwiza di? Mbega ngo urishuka. Nishuka se nishuka. Sibyo se uzi ko wasitse n'uvuye guta nyina. Urashaka kumwambura wese kandi ko abahungu bumwaje nk'iya bitanu. Wese uhe ko ari uwanjye. Mama shenge. Ndetse n'ejo bundi buranzajya kumukwa. Komera gusa. Se ntiwari ubizi? Simbizi da, njyewe icyo nzi nuko uwo mukobwa yasabwa akanakobwa. Akaba asigaye kujya mu kiliziya gusa. Reka reka ari kuribeshya. Ntabwo nibeshya rwose, ndavuga ibyo nzi. Ubwo se ni ishyari ugize ko atari wowe nisabiye? Ishyari ry'iki se? Nta shyari mfite rwose. Ubwo utangiye kubwica rero, ntukibwishe ye, urarishwa n'ubusa. Rwose dufike. Ntukibwishe, abakobwa b'ubu ndabazi. Marashege mubonye mugenzi wanyu yasabwe cyangwa hari umunuganuga. Ngo tugere ku kisi. Aha, cyane cyane yari uwo mu rutubukuru. Reka ye, ubukuru saro buba bwanditse mu gahanga. Se ntabwo muzi ko mwibarura ry'ubushize basanze muturuta ubwinshi ra? Baruta ubwinshi se n'ishyari bihuriye. Aha, wate waharira ayo magambo yose uvuga nta igituza rwose, nta shyari mbafitiye. Yewe keretse hari amategeko natwemerera tukajya twishakira utunyana tukagerekaho n'abakecuru. Abakecuru bazasabwe n'abasaza, ikibazo kiri he? Yewe ndabona uwo mukobwa yagutera ururondogoro. Ese ko mukunda? Ndetse ukava wanavuga nabi, reka nkureke. Naho ubukwe ntabwo nishe wakagira Imana. Warubwisha ahubwo ntabibamba. Ahubwo reka nkureke mujye kubonana, nzaba mbona muntumira. Ndabona na Foromina wawaje. Niwe koko. Reka nikuremo akanjye karenge. Ngaho genda atanagira ngo hari n'ibyo nakubazaga. Ngaho genda. Genda. Muraho Foromina. Uraho neza Rutinda? Yego. Mukomere. Amakuru ki yanyuze? Ni meza. Se wari waje mu misa? Se Filomena wari urizira ko n'umisa aribwo bwa mbere urinyise? Ntakumenye se namenya ndedi. Yego. Ubwo ntiwigiza nkana? Yewe ndagiye abo tujyana batansigaye. Dore n'aka kanya se uragiye tutaganiye? Ndihuta cyane. Yewe nashaka ko tuganira cyakora. Oya rwose ndagiye, urabona biriya bisozi nabibaragura njyenyine n'iki kizuba, kandi dore abo tujyana baransize. Ngaho genda niba wihuta, usibye ko nashaka ko tuganira. Oya rwose ndihuta. None hakira aka kandiko uze kukampera muzehe. Kampereze vuba nihuta ahubwo abantu batansiga. Dore bamaze kurenga. Kandi nanjye mfite abashyitsi muhira bataza kuza bakambura. Ngaho genda, ariko nizeye ko ubutaha tuzaganira. Ngaho wirirwe. Wirirwe. Naho ubutaha. Yego. Ugiye kunoza. Twagize umugisha tubonye agacyo. Imana ibigiyemo ariko. Aho ntiyari ikuvye impaye n'ubu. Nyiriwe papa. Uri muganye? Yego. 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 Hari umusore umpereye runo rwandiko ku kiliziya ngo ndubazanire mwakire. Yewe? Uyu musore kira. Musore uguha urwandiko ngo unzanire. Ku muvandimwe wanjye Rusisibiranya, banje kugusuhuza mugire amahoro. Nindera nk'uko twabivuganye kuri ya magambo nkubwira ko nzabigeza ku muhungu wanjye nkabona kukugezaho igisubizo kinonosoye ndetse tukanabifangura vuba. Umwana wanjye yabisamiye hejuru kandi aranabyishimira cyane, ngo ahubwo nguwo ahubwo nguwo umukobwa umuguye ku mutima. Yamushimiye ubwiza, amushima umutima n'ubwitonzi. None rero unyitegure kuko twabisezeranye, nk'uko twabisezeranye ko nzabikumenyesha hakiri kare kugira ngo nze gusaba nkanakwera rimwe. Itariki idapfa idakuka ni ya 20 z'uku ya 20. Nkazahagera mu masaha 4, nkazahagera mu masaha 4 mu masaha 5. Ndizera rero ko duhuje kandi ko iminsi isigaye ihagije ngo witegure. Ni jyewe nguri inzira Claudiane. Yewe Lumina, Luminata. Karame. Yewe ra. Ndaje. Ari kuri he? Banguka ye. Ndaje ndeka hariya mu gikari hari utunyabusa tw'utugori nari nanitse. Kugira ngo turebe ko tuzabona akabuto. Ubwo nitwo nari ndimo gutera inyoni ziva muri biriya bivumo. Nuko. Maze rero unteze amatwi? Babahunguze kubabwira bancire bya bitoki. Babice none kugira ngo bizabe byumutse babitare. Urumva? Kandi nawe nike y'amasaka. Ku itariki ya 20 dufite abashyitsi. Bazaba baturutse he abo bashyitsi urinda kwinikira no gutarira? Yewe uyu mugore uzababona yewe, dore ko abagore mubaze impigi n'akayihatse. Uzabona baje kandi n'amafaranga yanjye ntuzakoreho. Nzabasengera byera amakazi ya 3. Yego noneho ga ndumva bazaba ari na benshi koko. Ni benshi nyine. Aha ese ko buri gihe ukunda kuntunguza ibintu nuko nyina nivugira mukangira nayo. Ni ba mwana wawe se uzabuje da? Ni ba mwana nyine gusa urumva atahishirwa. Yemwe bana. Ye, muraho. Mbese muraho namwe? Muraho neza. Yego. Ngurinzi. Muraho Rusisira. Uracyaho neza ra? Ni amahoro. Nimukomere. Nimukomere. Amakuru yanyise. Meza. Kare kumana. Ngwino nkwereke abantu tura banguka. Dore turunguwe. Muraho nayo ha. Muraho namwe. Namahoro se. Namahoro. Muraho nayo mwa. Muraho neza. Amahoro. Komera komera. Ntujye ngo nawe kurangarane. Naye nkirangareka ari kumana. Turadisi muturi n'unguvu bagira vuba. Nuko. Nikwe. Kose nimutambuke. Kurinzi nimutambuke dore dutebe nimicare. Murakoze. Micare icara nawe. Naye nariwe. Nje rwose nimukomere. Muraho ariko se? Muraho neza. Nimukomere mukomerera. Yewe ndabona turi aho. Hadi turaho da. Mwihangane. Kari kumana. Karame. Ngirira Illuminati ari. Ngira Illuminati ari bicyazanira babashyitsi ariko siko mwabarangaranye. Illuminati memereza. Ko babashyitsi mbari bicariye. Kirangura inzi. Murakoze murakoze. Nimure mwica ukanyota. Yewe kari kumana. Karame. Nyaruka umbwirire Apolinari hepfo aho ngaho. Umubwire uti ngwino babashyitsi baje. Ubutumwa mbwira banguki. Ndamubwira. Abandi bone bashaka baza cyangwa barorere. Umusaza ni warumbabaje. Muraho muraho. Apolina mbese ugeze hano? Yinjira ngwino hita tambuka. Mukomere. Reka ntutinze. Ariko nari ngutumye umenye munyuranye nyine. Duhuriye hano ku irembo. Icara dore ngaho gatebe. Kamanzi nsuhuza abashyitsi. Muraho muraho. Muraho Apolina. Murakaza neza muri isanga. Mukomere. Muraho muraho. Nari ngwibagiwe. Ari wewe nyiri rugo. Nyamazinda y'abasaza. Mwicare kandi mwakembe nabahaye mwinshi nyota. Ariko se ubwana Rusisibiranya abo basisi bagize hano ryari? Tugira ngo sigo bari bakigera hano. Nuko bari bakigera hano da. Ahubwo usanze rwose aribwo bakimara kwicara na kayugureba na gacuma kambere ndetse. Ariko Ruminata sinamubonye. Ruminata arahuza ariko wenda mukanya nabwo araba yaje kuko. Muraho. Yaje ubu. Ho ntimwagize ngo nabarangara. Namuvugaga. Hariya mu gikari. Suraho Rumina. Muraho neza. Yego. Muraho muraho. Muraho. Mukomere. Muraho namwe. Muraho. Muraho. Yego. Mwakire. Ni byiza rwose. Hereza na nuriya musaza. Rurengetse da. Anambuye abana. Rusisibiranya rero nabasabaga ijambo. Gusa nta kibazo. Ubwira umuzi ntavunika. Wambwiye ko ufite umwari, nkubwira ko mfite umusore. Uramunyemerera ndetse tuvugana n'umunsi none naje. Nkabangira ngo niba munyemereye ngire n'ikindi navuga. Ndangura inzara nta guciye mu ijambo. Ibyo koko twarabivuganye. Umugenda muguha unyemera kuzazunza n'inkwano. Nano mu magambo make nicyo navugaga. Hasigaye komeza amagambo yawe. Murakoze rwose. Murakoze rwose turabashimiye. Turabashimiye pe. Ngira mwere mwana. Nakubwiye ko nta nkamaka mfite ariko icyo mfite kirayibyaye. Niyo mpamvu nahisemo kuzana inkwano nimwakire. Mpereza. Mwakire. Kandebera kiri muri ibahasha. Yewe kari kumana. Karame. Mba rero inkwano ntawisha bakwe n'abasangwa mbarira kari kuma. Mbarira ndebere. Rwose ndacyaho ari byiza. 5 bose bayabone. 10 bare neza ntubariranye. 1 12 13 14 14 16. Yego nibyo yego komeza ndareba. 18 18 19 20. Mpereza. Ni 20,000 byose hamwe. Inkwano rwose iruzuye. Yewe Rumina. Karame. Akira. Jya nijya kubika. Akira genda mbikire. Kuri nzira rero. Ndagushimye rwose. Nimpamo. Amasezerano twasezeranye urayujuje. Nanjye singutenguha. Umugeni uramuhawe. Nibyo rero rwose. Ahasigaye. Mumwe kuri aya mazimano. Muri isanga rwose nimushaka murare ni iwanyu. Akira. Akoze. Aha rwose. Pe. Nta kindi kibazo. Nibyo koko turisanga turi iwacu. Sinakubeshya. Ariko twasize amatungo n'akarere ka Ntuka yose bugufi cyane. Ndabizi. Akira. Ubu kandi hari n'abavandimwe bafite amatsiko badutegereje ngo tubagezeho uko urugendo rwacu rwagenze. Oya ni murata na wundi by'urugendo by'urugendo rwose nta kibazo, ndabizi ntabwo ari hano, ariko rero mushatse mwanarara. Mama ntabwo rwose mbaheje. Twarara da. Rwose ni iwanyu. Akora ntabisiga ntiyabisanze wakwishinga aka kayoga ntiyataha. Ndabona kanaryoshye rwose. Kararyoshye mba ndi umwami. Mwatwakiriye neza turabashimiye, nimureke tubasezereho. Nibyo. Twabashimiye rwose na n'ubu turacyabashima. Nanjye nabashimiye n'impamo ndabona nta kintu nabyongeraho. Ndetse turanabashimira abo twasize imuhira ku byo mwadukoreye. Ntako bisa. Nibyo rwose. None umunsi uciye ikibu. Byiza nuko twataha. Nibyo rwose, reka tubaherekeze natwe. Yewe Karikumana ari he? Ndi hano. Zana za nkoni z'aba bashyitsi gira vuba, ariko zana inkoni zabo. Ariko urangariye ibiki? Muhereze ngurenze dore inkoni yawe. Murakoze. Mbashakiye na bya bibindi. Nibyo rwose, murakoze rwose, mwagize neza kutugenderera. Hasigaye ubwo ngubwo naho utaha. Umugambi ni uwo, murakoze rwose. Ngaho murabeho. Ngaho nibabahere. Mureke mbaherekeze. Tubageze ku irembo. Bizere ko muzagaruka vuba. Tuzaza vuba rwose. Nta kibazo. Mwatugejeje hano ko mbona bwije mukareka tukiba. Maze rero uri nzira we. Yewe murabeho neza. Mubeho. Bisisibira umugambi ni uwo, nta kindi rwose naho gutaha. Iyo rwose. Ngaho murabeho. Ngaho. Musigare amahoro. Ubwo naho gutaha. Ariko rero Rusisibiranya ibintu ndumva bitandimo neza, rero ndakubaza tugeze mu rugo. Koko se ndabona uzi ikimubwira ra. Reka twicare nkubase hamwe mfashe n'akagwa kanje nahoranye. Nizeye ko atari ibi, ndumva binteye amatsiko ye. Cyakora ko n'akagwa kari karyoshe uretse kuko ahubwo mpereza aho nanjye ugize uko ntanyoye cyane kunywa ngifite kariya kazi. Maze rero Rusisibiranye kuri manganya ntabwo tubikuna amanambu y'abana nta nubwo mu muryango wacu byahozeho kuva na kera. Ndabizi rwose. Kuva na kera turabyanga. Ndabizi. Ukoze ibyiza nagushima amanambu y'abana, wakora ibibi kandi ngakugaya. Wa nibyo ngakubwira ko hari bibi wabuze ubwenge ukikosora. Kuri mukuru se kandi nico mbereye mukuru. Nabonye ibintu nsubira ibindi, ariko ngaha nabona ubukwe buntera akantu. Akantu mwokabyara mwe mwokabyara. Akantu se gutekana ni kantu ki? Cyangwa hari bwaba ari uburondogozi bw'abasaza. Wenda aho nabyo. Ibintu bikaba simbimenye. Wumva iriminata wawe ari kubyumva, ndetse n'uyu mwana wacu munganye ngarahari. Gusabe rwose wihute kuko numva urantindira. Reka ngubwire mba nambuye abana. Gerageza rwose. Reka ngubwire. Ni mpamvu rwose kuba uri umubyeyi ugashaka gukosa umwana wawe ubugira kabiri. Ubugira kabiri? Ahari ubwa mbere bwaba bwarapfuye simbimenye, ariko nzi yuko ubukwe bupfuye barakoye bakuranura. Ariko ubundi Apollinaire ntabwo uciye mu ijambo. Ibyo nabonaga bitakureba. None hari icyaciyemo simbimenye. Aha. Ibi nkibwire giye Rusisibiranya. Uko gukwekeranya niko gutuma mvuga rero nibariza. Bikaba byantangaza turi abaturanyi kandi dusanzwe tubana. Ndabirori na bimwe byanyumbezwamo. Maze ibyo bikaba simenye igihe byabereye mba nambuye abana birantangaje, ariko murambwira ahari muransobanurira. Jye numva giye ibyo bintu. Mwokagira Imana. Yewe ngeze amahirwe n'uyu musaza akaba ari hano koko. Ndetse akaba ari nawe ubibyukije ubwa mbere. Ubwo se urashaka kuvuga ngo iki? Yewe ndakwiyamye nawe kandi ndakwiyamye wa mugore we. Nawe se ndamubaza akanshira mu maso. Ariko umugore ararwaye Ibi byose, yewe, ubu bukwe yarabuntunguje rwose. Ahari ndetse si ahari, ni uko yabonaga ari mu makosa. Bandumwambi mbandumwambi. Amakosa ki? Amakosa ki wa mugore we? Yigeze amubona umukobwa ukotwa kabiri. Umvugaho amakosa, wambonyeho amakosa ki? Uwa mbere si iyo hagize ikiba, ko gupfa k'ubukwe bisanzwe, nibura ntibabimumenyesha akajya kwisabira ahandi, cyangwa bakamurimurira ndetse bakamusubiza Mwana umwana wanje, yaba mwana yaratanze. wanje, ndawa. Yewe, mbabwire. Bagenzi we, ibi bintu biranyobeye rwose. Mbabwire, mugomba kwa Nakwiri nta handi naribonye. Iluminata rwose, Nta handi ndagusabye imbabazi byabaye. rwose. Ibyo bintu ugumya kumbwira ntabwo mbyumva. Nyamara aravuga Umva. ukuri, yewe Rusisibira. Ahubwo mugomba kuba mutanze mwebwe. Urumva, nta nubwo muzi rwose nicyo nshaka kugeraho. Mushakaho iki? Mbasabye gusa yuko mumpa amahoro, nta kindi. Umukobwa ni uwanjye, igiye Rusisibiranya. N'uyu nyina usakuza ntacyo yabihinduraho, nta n'ijambo rwose, naramukoye. Ariko ugomba kumva inama. Nta nama numva, kandi nanakomeza iri jisho nzarinoboramo. Iki nzarinoboramo rwose, nakwirukane. Twakubwiraga, niba udashaka kumva Apolinari, ni ngusabye akazi imbabazi. kawe, Umukobwa mwana. wanjye ninshaka nzamukosha na gatanu. Uzabaye wifashe. Uzagira inge nyemera Ni azajya akazi kundeka. kawe, Ibyo ni si akazi ibitinya kawe. rwose, nzarubona kandi mutsinde rwose. Jye mbabwire, Rusisibiranya mbakurira inzira ku murima. Urumva? Ndumva, Niriya nka mwana mwebwe, wanje, numva. niriya nka muvuga muzamureba niyo nzayiheza. Uzayiheza. Ijya nkwano Oh. nzayiheza. Ewe. Ndetse n'ibirimba n'ari amafaranga 20,000 batanze ngo ni inkwano, nayo nzashyiraho data yagiye. He? Nimushaka mushyire umutima mu nda. Nturoha n'uyu mwambaro uvuga ngo wahashye kuri ubwo buryo, nintamenya simba narawakiriye. Nongere mbivuga Ngo ndyungemo. Ngaho yivanemo. Nongere ndyungemo. Ngaho yivanemo. Mbivuge mbisubire, urabage wifashe. Yambura ijugu gutya none uri kuvuga utyo. Twabyaye benshi, twabyaye benshi, mwoka byaramo. Rwose data, ibi byo akora rwose nanjye byaranyumve. Kandi Njye kwa mukobwa we, simbyumva rwose. Ndakwiyamye mugani. Ndeka mwana. Ndakwiyamye. Njyewe rwose Ndakwiyamye we, niba ushaka no byanyobeye. kwishingira uzijyane. Icyakora ni akazi ke, azabyibonera kari kera. Kubona aho azabona natihana. Apolinari. Apolinari rwose. Gusa nuko Mbabarira nanjye utahe. mpemukira. Ndatashe mwana Ntabwo wanjye. ari Nahe ukungirira neza nagutumiye, rwose, agenda naguhaye anyuranya inzoga, n'abasore asigaye b'imihanda yose. taha. Ndeka rwose, Bitanda aradushebeje kuza mwana. Ndatashe, ariko ntashe mbabaye, mwana wanjye. Reka nigende. Naho ubundi nzaba ndeba. Taha rwose, mbabarira. Reka ngende ku mahoro, mwana wanje. Ni impamo. Ariko nzaba mbari nyamwanga kumva ndiyanze kuba. Igendere rwose, bitaduteranye. Ta genda, agasaza kavuga n'ibyo katazi zabikize, kaza kwita mu mata nk'isazi. Ke. Nyasiro, ko kuvuga ari ugutaruka, kuvuga ari ugutaruka, muragenzwa n'amahoro? Yewe, ni amahoro. Ejo hari umuntu wo mu byinaha yaciye hakurya hariya mu rw'iwacu mu gutumaho, avuga ko nzanyaruka nkaza kukureba. Cyakora niba yarantumikiye simbizi. Wose namubonye. Uretse ko nyine ngize amahirwe nkaba mpababonye, mpabasanze muhari, mwahinze hafi. Ntabwo yahageze rero. Reka ta. Ah. Yari uw'amahoro se? Yari uw'amahoro, ntacyo. Namubwiraga ko nzagera hano ngira nti ntazasanga mwagiye kure. None ubwo atanahageze ntacyo bitwaye, ubwo mpabasanze. Ni byiza rwose. Cyakora nyine usibye ko naje kukubaza igihe tuzagera kuri komini kwandikwa. Umuhungu wanjye yarasheze ngo iyi mpeshyi itaha nibwo ashaka kurongora. Koko? Nanjye ariko ndasanga nta mbogamizi da, ko amasaka azaba yeze se n'imicyo kandi izaba iriho. Umuhungu wawe yarasabye se? Sangana mpino. Ntumuzi, ni umwe mukwe wawe mvuga. Ugiye se ngo ndivuga ni uwuhe? Umukwe wanjye? Ko numva nta mukwe mfitera. Ni umuhungu wawe se wasabye iwanjye? Rwendeye se ntabwo umuzi? Niba muda. Sangana turi kumwe. Akaba umwana wanjye munganye nka ntabwo rwose. Yusufu ngira ndabyumva, simbizi da. Ese Rusisibira, inkuru igiye kuba impamo koko? Inkuru ikize kandi? Ubwo se ntiwigeze nkana? Urakomeje? Ugiye kwibarisha ibintu uzi neza? Ariko urandenganye. None se sinzi uwo yasabye. Yewe, n'uwo muhungu wawe simuzi. Ubuse ubwo ntazi n'igihe byabera, urumva uko nabuzwa n'icyo gutangara. Erega warabivuze ko ngo urajya utinya icyo rubanda bavuze. Bamvuga se baramuzi. Urakomeje se? Ibyo bamvuga byo ni akazi kabo. Aho se jyewe njye nkubwiye ko nta mugeni wawe rwose mfite muri uru rugo. Nta mugeni nigeze nguha. Uwo muhungu uvuga wasabye iwanjye ntawe nzi. Nibyo nkubwiye. Nanjye se ni ubwa mbere umbonye? Ntabwo ari ubwa mbere nkubona, ariko se we hari icyo wari wagize umbaza cyerekeye umugeni? Ariko se urakomeje koko? Ndakomeje rwose, ubuse ndakubeshyera iki? Se wibagije amagambo twavuze ahangaha ejo bundi n'abantu bari bahari? Wambwiye amagambo ki? Ayo washubije se birayobewe? Ubu se ari abantu nasanze aha, ari abo twazanye, ye si kuri igitangaza koko? Koko. Ariko nahoze njya ngusetsa, none wabikomeje, ni igitangaza rwose. Ndabona rwose wumumirije neza neza. Cyo ni igitangaza ye. Umva, reka nkubwire rero, amasezerano twagiranye urayazi. Usisibiranya njyewe rwose ndakwihoreye, amategeko arahari, tuzakiranuka. Niba mu gihe nta masezerano nawe nzi. Hanyuma se nta nka yanjye naguhaye? Nta masezerano nawe nzi rwose, nibyo ngibyo njye nicyo nkubwiye. Ntabwo nagukwereye rero. Ngo iki? Ntabwo nagukwereye. Wankwereye iki? Hari abagabo, hari abagabo. Uzabaza. Ibyo byihorereye. Uzabaza. Rero usisibira, uzi ko bakuvuze ngo nuko erega nabyumvise ngira ngo ni inkuru. Ngo hari abagabo? Nagize ngo nimbarirano. None uzabazane. Yewe reka. Uzabazane. Rusizi, enda n'inzoga yawe, enda ndagiye. Bishyira aho ngaho nyine, ndayinywa nyine. Ndagiye, ariko tuzakiranuka. Abagabo bari bahari ye. Ubukwe se, ubukwe ntabwo buzamwo abantu bakeya. Uzabazane noneho. Nibyo byakuzanye kuza kundimanganya. Genda. Reka nkwereke n'ikibindi cyanjye, nushaka reka ikigumane. Reka nkwereke rwose, ndagiye, tuzakirana. Kireke nushaka ukijyana. Uzandumura ye, uzasubiza inka yanjye n'inzoga zanjye. Uzakubaka ndetse. Genda. Si ikibindi kimeneka. Ntayo uzabona. Nanjye sinoroshye. Ntayo uzabona. Genda. Sinoroshye. Babarira. Urabeho. Genda. Kiro tugende. Yego. Abo mwantumye ndabazanye bwana burugumesitiri. Twatinze gato ariko kubera ko umupira wigeze kudupfumukiraho mu nzira. Mbwira abo muzanye binjire. Ubwiye n'abandi bahoze hanze aho ngaho kare, amenya ariho bakiri. Hanyuma uzane cya kigabo kiri mu kasho rusisibiranye. Kiravuga. Muri mwinjire. Mwinjire. Icyo nabatumije rero si ikindi. Ndagira ngo nshyire ahagaragara ibyakozwe byose n'umuntu witwa Rusisibiranye uriya mureba. Umuntu rwose wagerageje gushyingira umukobwa umwe abantu babiri koko. Oya rwose ni igitangaza. None ibikorwa bye byose byaratahuwe. Kubera ayo makosa ye yose ahanwa atya ku buryo bukurikira. Icya mbere, gusubiza muri hano amafaranga y'igihumbi n'indishyi y'akababaro y'amafaranga 500. Ndacyakomeza. Imana ntirenganya. Kwishyura byanafashe 20,000 by'umurima atigeze amuha n'amafaranga 2,000 by'indishyi y'akababaro. Amategeko ariho. Icya gatatu, gusubizanya babiri nka ye akamuha n'indishyi y'akababaro y'amafaranga 1,500. Icya kane, gusubiza Myasiri nka ye n'amafaranga y'inzoga yasabishije 3,000 akagerekaho n'indishyi y'akababaro y'amafaranga 1,000. Murakoze bwana burugumesitiri rwose. Icya gatanu, kwishyura nguri inzira amafaranga 20,000 by'inkwano n'amafaranga y'inzoga yasabishije 3,000 n'indishyi y'akababaro y'amafaranga 1,000. Icya gatandatu, kuriha amafaranga 9,000 by'amande yacishije aba bagabo uko ari batatu. Icya karindwi, gufunga iminsi 7 y'igihano gitegekwa na komine. Nibyo. Icyo gifungo si cyo mwakimbabarira rwose. Icyo gifungo rwose nabasaba ko mwakimbabarira rwose. Icya munani, yaba atarishye ibyo byose nyuma y'iminsi 30 agashyirwa mu mucamanza, ibyo bikagurishwa ku ngufu za leta, amafaranga avuyemo akishyurwa ibyo byose watwaye rubanda. Oya ndacyakomeza rwose. Mushatse rwose mwaca inkoni zamba. Namwe mumenye yuko ubutegetsi ari cyo buberaho. Ikindi nakongeraho nuko ubutegetsi atari gateranya imiryango. Noneho muri bariya bamusabye umugeni waba akifuza gutunga umukobwa wa Rusisibiranya, we ntabwo yahabwa ibyo ibye, ahubwo yakomeza agasaba uwo mukobwa agashyingirwa, kuko uwo mwana agiye iyo ndebye ko nabibonye nasanze nta kosa yigeze akora. Ndasaba ijambo bwana burugumesitiri. Buretse Rusisibiranya, urumva ntacyo uri bwongereho urubanza rukijijwe ku byo ari igihugu rwose ntacyo, ariko mwaramukwiye kumbabara kuko ibyo bintu byose ntabona aho mbikura. Amafaranga ni menshi cyane kandi nicyo gihano cya komine, uwo icyo gifungo Cy'iminsi 7 numva gihe kimbabaje cyane cyakomeye, ahubwo mwambabarira nkaba nagenda nkareba uko nagerageza gushaka amafaranga, ariko Urakabura imbabazi, nibagufunge. Rwose ndabasabye rwose. Ahubwo nibagufunge vuba na vuba. Nufunga uzahita utanga ibyo byose, usibye ko Myazi basabye ijambo, nta kintu. Rwose muri ukuntu mwangabanyiriza Usibye ko rwose. Myazi hari ijambo asabye. Murakoze bwana Niba Burugumesitiri. cyemera. Icyo nagira ngo mvuge, bwana Burugumesitiri, Rusisibiranya uyu nguyu yampemukiye yari inshuti, kandi umukobwa we rwose ararengana, ntabwo ari we wabigize, ntigeze abenga umuhungu. None ngewe niba atabyanga nuko yazashyingira uko bisanzwe. Ibyo uzagenda ubyumvikana na Rusisibiranya, ntibigomba kureba burugumesitiri wa komine, kuko si uzaza kugusabira. Murakoze bwana Genda. Burugumesitiri. Uciye ku mugaragaro uko byumvikana, ahubwo ntibahite bafunga Rusisibiranya uriya vuba, amenyeho yuko nyuma gatumva, ahubwo amenyeho neza yuko yihute mujyana. Naramubwiye. Thank you.